Vuga ngo agahinda n'igice kagira mubi ariko hari igihe kakugira mubi, hari igihe icyerekezo cyahinduka, hari igihe agahinda kagukoresha ibintu utazi cyangwa ibintu uzicuza, hari igihe agahinda kagukoresha ibibi cyane. Umugani w'ikinyarwanda nakuze numva baravugaga ngo agahinda ntikica kagira mubi. Ndi umwana muto ntabwo nabasha kubisobanura ariko abakuru barabyumva. Mu minsi yashize mwagiye mubona aho uyu mugore Glory agenda atanga ikiganiro bigiye bitandukanye, ariko side imwe abantu bari kumwumva ariko indi side abantu ntabwo bari kumwumva. Abantu bari kugenda bateraho commentaire bitewe n'uburyo bagenda bumva ikiganiro. Ntabwo nabarenganya ariko buriya nyirubwite niwe uzi ukuri kw'ibiri kuvugwa cyangwa nawe ibyo ari gusohora. Ntabwo twamujudginga ngo tuvuge ibyo ari kuvuga ni bibi cyangwa ni byiza. Kuri we niwe uzi ukuri kwe kw'ibiri kuvugwa, kw'ibiri ariwe kuvuga, umugabo we, mama we and so on. Niwe uzi ukuri kw'ibintu bihari. Ariko twebwe nk'abantu twabyumvise, nk'abantu turi kugenda tubyumva, turi kugenda dutanga opinion, ibitekerezo bitewe nuko turi kugenda twumva ikiganiro. Reka rero twinjire mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Njyewe aho bigeze bimaze kumbabaza ni commentaire ndi bwatange, namwe murampa commentaire zanyu, ariko baravuga ngo agahinda n'ikice kagira mubi kandi kakugira mubi bitewe n'uko wagaragaye muri sosiyete nyarwanda. Agahinda n'ikice kagira mubi bitewe n'uburyo nawe umeze muri sosiyete nyarwanda, witwaye ahantu hose bagenda bakumva bla bla, ibintu byinshi cyane. Uyu yitwa Isimbi Cecile Glory, ni umwana avukiye muri DRC nk'uko abyivugira. Yavutse ari umwana umwe, agira igihe kimwe aza kuza mu Rwanda we na mama we. Mama we ntiyashaka undi mugabo nk'uko na mama we agenda abyivugira. Aravuga ngo njyewe nareze umwana wanjye paka yize, murihirira ishuri, muhira minerval, muhira secondaire, murihira ibintu byose, ariga ararangiza. Ariko uyu Isimbi Cecile yaje gushaka umugabo umurusha imyaka myinshi cyane witwa ngo Chrysostome. Niba ari Chrysostome ntabwo mbizi. Baza kubana ariko ntabwo urugo rwabo rwagenze neza. Ngaho mama we yaje kwivanga mu rugo ngo akazajya amuca inyuma n'umugabo. Ibyo bintu bibaho. Ariko nk'uko inkuru yabaye kimomo, umubyeyi amenyekanye n'umugabo akamenyekana, twumvise ari amahano mu gihugu cyacu byateye. Ubwo rero uyu mugore Isimbi Cecile niho yaje gutangaza amakuru kuri TV1, niho abantu benshi bamubonye, bumva agahinda ke, batangira gutera amabuye mama we. Ariko side zose ugomba kuzumva, ntabwo wakumva side imwe. Ushobora kumva side y'uyu mukobwa ibyo avuga ukabona depression imutera kuvuga ibingibi, ukabona ni agahinda kamutera kuvuga ibingibi, ariko afite ishingiro abivugamo. Nk'uko ifoto muri kubona nashyize kuri screen yanyu yiyanditseho tatuwaje, ni tatu y'undi mugabo wo muri Tanzania w'umusitari w'umuririmbyi, ngo ni wamukije depression kugira ngo yibagize agahinda agiye ahura nabyo. Ni gute umugabo mwarashakanye mukamarana umwaka ngo mudakora sex, mudakora imibonano mpuzabitsina nk'uko tuzi ko mu ngo habaho icyo gikorwa. Rero we yagize Imana abona uyu mugabo umukiza agahinda, unamwibagiza ibibabaro byose yari afite, ngo niho kumwandika kuko niwe muntu ngo wamubaye hafi aho mama we atari amuri hafi, aho umugabo we yari yaramwanze. Uyu mugabo niho yaje kumwandikaho, afata icyemezo cyo kugira ngo amwishushanyeho ku mubiri we, ku kaboko anagaragara, ku kaboko ahantu hose abantu bazamubona akavuga ati uyu ni iki, tatu ni iki, agatanga ubusobanuro bwayo. Yayanditse ku kaboko neza ahantu umuntu amubona. Tatu ni umukara, umubiri we ni inzobe. Muri kubona bibona cyane rwose nkuko tatuwaje ari umukara. Umugabo afite na dread, yambaye na lunette nazo yazishyizeho. Rero byose yabyishushanyije, aravuga ati uyu nguyu niwe wamashije amarira yose natewe, agahinda kose natewe n'umugabo wanjye na mama unca inyuma k'umugabo wanjye. Rero uyu Isimbi Cecile avuga nti mama wanjye yaje kubana n'umugabo wanjye mu nzu, babana n'ahari abana. ngo nari nagiye muri Tanzania, uba wumva essence birimo bitavugitse neza, ariko iyo abakuru basesenguye barabyumva. Iyo abakuru basesenguye ukuntu mama ashobora gutwara umwana umugabo, kandi niwe wenyine afite, kandi ni umukobwa wenyine afite, yamubyariye abuzukuru, ni gute bishobora kubaho? Wagarukira mama we then ukaza kongera kugarukira umugore. Umugabo niba arashatse umugore bakabyarana, ntabwo ari ngombwa ko umwica ahagaze nk'uko we abyivugira, ngo bamwishe ahagaze. Agahinda afite, hari umuntu ushobora kukumva akavuga ngo
bimeze uku nguku uku n'uku. Ariko nakubwiye ngitangira avuga ngo agahinda gashobora kuvugisha ibintu utatekerezaga kandi ukazicuza imyaka yawe y'ubuzima bwawe bwose. Nk'uko Gorora ari kugenda atanga ibitekerezo ku mbuga nkoranyambaga kuri social media, hari ibyo ari kugenda avuga abantu bakamutiraho komantere bamutuka ngo ninda ibiki n'ibiki byose, ariko hari n'abandi bantu bari kumwumva bakavuga ati ibyo uri kuvuga ni ukuri, ufite agahinda, ufite depression bitewe n'ukuntu uri mwiza, ni gute umugabo wawe yakwishe uhagaze, ni gute umugabo wawe agukoze ibi bintu byose kandi ukuntu uri mwiza. Ibi byose rero nibyo ari kugenda agarukaho ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Isimbi Cecile abantu benshi rero mwaramumenye bitewe n'ibyo yagiye atangaza. Ubundi yamenyekanye nk'umukobwa nyina yatwaye umugabo. Mu muco wa Kinyarwanda tuzi yuko ari ikizira, ariko twarabyumvise abantu baratungurwa, barabyumvise abantu baravuga ngo ibi ni ibiki, ni amahano mu Rwanda, ibi bintu bigomba kugeraho iherezo. Aho rero Isimbi Cecile yaje kuburana n'umugabo we baburanaga iby'imitungo, ariko iyo mitungo baburanye Isimbi Cecile yavuye mu rugo rwe, umugabo asigarana n'abana. Tuzi yuko umubyeyi ari ubyara akajya ku gise azi ububabare bw'igise, agomba gufata umwana umwe n'undi agafata umwana umwe. Rero niba ari kwishinganisha, niba ari gutanga ibitekerezo kugira ngo abantu bamufashe, cyangwa ari gutanga ibitekerezo kugira ngo abantu bamugire inama, ariko twe nyine uko tubibona ni uko nta kindi twarenzaho. Ariko umubyeyi uko yasa kose ni mama wawe, uko byagenda kose ni mama wawe, ariko hari n'igihe ababyeyi batubera gito, umubyeyi akakubera gito ntifuze yuko ubaho, ntifuze yuko ukura. Ibyo byose rero twebwe ntabwo twajajinga Cecile, ahubwo we icyo akwiye gukora nasenga Imana imugire neza. Isomo ririmo aha ni irihe: niba uri umubyeyi kunda abana bawe, niba uri umwana kunda umubyeyi wawe, kuko umubyeyi niwe shingano y'ubuzima bwawe, kugira ngo ubeho yabigizemo uruhare, kugira ngo ugere ku isi yabigizemo uruhare. Uko yasa kose ni mama wawe, mukunde utirengagije ibyo byose yagukoreye, mushimire utirengagije ibyo byose yagukoreye, ahubwo ugera ahantu heza hazaza. Reka minira aha, ndabakunda cyane.